Muraho neza inshuti z'akadasohoka za televiziyo Twigisi TV. Ya tugarutse n'amakuru ari gucicikana hirya no hino ku mbuga, amakuru ashyushye kandi atureba aba pioneer, abantu ba mining apply, aba validators n'aba pioneer. Aya makuru rero tubonye ari ngombwa ko tuyagarukaho tukayaganiraho, kuko na makuru atoroshye. Ni amakuru tugiye kureba agendanye n'ikibazo twabonye mu gihugu cya Nigeria ndetse na Irani, biri kuvugwa ko konte zabo zaba zahagaritswe. Ya ubwo tuje kureba impamvu, ndetse murabona ko kuri uyu munsi ku itariki ebyiri ko ari bwo base mining right ari bwo yagaragaye kuri screen zacu, ari byo twebabwiye mu kiganiro gishize, ndetse tubabwira n'icyo bishingiraho kugira ngo ubashe kuzamura base mining rate yawe, wowe cyangwa ubashe kuzamura igipimo cyo kumininga gihagije. Ya rero na makuru yihutirwa, ntabwo turi bubatindire, ntabwo turi bumarane umwanya munini, ariko amakuru ari gucicikana hirya no hino ku mbuga, haba kuri Twitter n'ahandi n'andi atandukanye, kuri Facebook, kuri WhatsApp. Nigeria, ko mu gihugu cya Nigeria na Irani konte zose z'aba pioneer nta n'umuvuyemo ko zahagaritswe, ko zahagaritswe. Jo kwibaza ngo zaba zahagaritswe se baziriki? Muzi ko mu kumayininga muri kuri ipa yacu tumayininga muri kigiye tugezemo cya enclosed, ya ikigiye tugezemo enclosed mainnet, muzi ko ibyo tubujijwe gukora, ibyo twemerewe gukora n'ibyo tubujijwe gukora. Icyo twemerewe gukora nuko tugomba gutanga pai hagati y'aba pioneer bapasinze KYC, ikaba yaremewe, pai zawe zarashyizwe kuri wallet, kuri balance ya wowe ufite ubwo burenganzira bwo kuba wabasha kuvugana na mugenzi wawe akagira ikintu runaka guha ukamuha pai. Ikibujijwe ni iki ngiki? Kuba wagurisha pai mu mafaranga, aricyo twita fiat money, mu mafaranga yangaya afatika. Yenda ukaba wavugana n'umuntu se ati ndaguha pai ebyiri ume miliyoni ebyiri, ndaguha pai ebyiri ume ibihumbi ijana cyangwa se ibihumbi icumi cyangwa bitanu, yenda ufite ikibazo ushaka kwikemurira. Ibyo birabujijwe, ibyo birabujijwe, mubyumve neza, kuko dutegereje ko Nicolas abikonfaminga binyuze aho atangira wende gutumwa, ashobora no kunyuza muri si, ashobora no kuzabinyuza muri siku hano kuri siku zacu, kuri uwo musikurini zacu, byose birashoboka. Ariko niko bimeze, kandi hari umuntu muri Nigeria navugishije ambwira ko ariko byabagendekeye, ariko ko bari kwandikira Nicolas kugira ngo barebe ko yabagirira imbabazi, yababarira, kuko atari ikintu bahuriyeho bose. Yanyemeje ko ariko bimeze, ndetse no muri Irani ko ariko bimeze, kuko bagiye bafite abo baziranye nabo, nawe arabinyuzwa. Ko ngiye nabonye ku mbuga nkoranyambaga, sinabyemera, numva ni ibintu bitunguranye, mpita nihutira kubaza umuntu uriyo ambwira ko ariko bimeze, ariko ko bari gukora ubuvugizi buhagije kureba ko icyo gihano cyo kubafungira konte imyaka 50 yababarira akakibakuriraho, ahubwo bakarushaho kugira ubushishozi, bakarushaho kugira ubushishozi mu byo bakora, mu byo bavuga, ndetse no kubahiriza amategeko. Ari nabwo yambwiraga ko impamvu bashyize imbaraga mu kumwandikira ndetse no kuba basaba imbabazi muri rusange nubwo atari icyaha cya bose, yuko ari ikintu, ntabwo ari ikintu cyakozwe na bose, ni cyakozwe na bamwe muri Nigeria ariko ku bwinshi, ndetse no muri Irani. Nicolas afata umwanzuro wo gufunga konte zose, ariko bari kubikurikirana bareba ko nibura basaba imbabazi, basobanura kugira ngo barebe ko yababarira, nibura akabahafungwa ba nyiramakonte bakoze ayo makosa. Aribyo twakomeje kubabwira rero ko abikomeje kubabwira ku mbuga nkoranyambaga, tubabwira ngo abantu bakavuga ngo se kwaba atari kundeba, ntari kundeba, buse nzitanze mu mafaranga za mugenzi wanjye kaba amafaranga, ninde wabimenya? No, bariya abantu abazungu bagira ikintu cyabo cyose kiba kirimo icyo bita intelligence cyangwa icyo bita reconnaissance, mu buryo bwa gisirikare icyo bita reconnaissance,
sibyo reconnaissance kuneka amakuru gushaka amakuru kugira ngo icyo ukora cyose kibaje kugenda neza kandi namwe murabizi ko nta muntu ubaho ataneka nta muntu ubaho mu mirimo ye ya buri munsi atayishakira amakuru kugira ngo ibashe kujya mbere muramuntu umwe mushinga ungana gutya wabaho ugatera imbere abanyamerika cyangwa se ba Nicolas batarushyizemo za maneko kugira ngo barebe ko nta muntu wabicira umushinga mwe murabona ko byabishoboka ntibishoboka nitugaje tuvuga ngo abazungu nta kinyarwanda bazi ngo nta kintu bamenya nta makuru bamenya no kuki batakoresha umunyarwanda se bakoresha umunyarwanda akabaha makuru bakeneye akabaha ibivugwa ibya ibyo mwandika ku mbuga nkoranyambaga muvuga ngo hagira umayo ngo ibihumbi jana ngo mwepayi ngo hagire ngo umiki ngo mwihere payi please stop selling your pie in fiat money irinde kugurisha pie zawe mu mafaranga afatika mwubahirize amategeko n'amabwiriza mwahawe na Nicolas nimwe yarengaho muzakwegera abandi benshi ndababwiza ukuri ndabwira abantu bo kumbuga nkoranyambaga kuri za WhatsApp cyane cyane ba admin umuntu uzongera gukerutsa ijambo rivuga ngo ari kugurisha pie agaragaza uyu gusigurisha mu mafaranga nyamuneka uwo muntu muzamukure ku mbuga mwongere muzimu kurona nimewe muyandika ahantu ku buryo atazongera kurugarukaho ukundi kuko izi mbuga haba hariho abantu bagomba gutanga amakuru y'umushinga wa Nicolas biri mu Kinyarwanda we iyo we uwo yatumye cyase abagomba kumushakira amakuru ni mu rurimi runaka muzi ko Google yabikemuye ufata ibyanditse mu Kinyarwanda ugahita uhindura mu Cyongereza ugahita uhindura mu Cyarabu byose biroroshye cyane sibyo igihe ukora nabanga njya murabizi ko ari nta n'umutabizi rero mwirinde ntuzavuge ngo ndi kuvuga ibintu ndi mu Kinyarwanda ngo nabo tuvukana ngo n'abanyarwanda ngo ntabwo kubera iki bariya bafashwe bate ni gutyo bafashwe ntabwo babigaragaje gukaba abantu bahererekanya amafaranga ariko amakuru yaratangwaga kandi amakuru atanzwe kubwishwa ariko icyo kintu kiri gukorwa ibyo abazungu bo ni vuba abazungu ni vuba ntabwo bajye muri icyo mushinga wa mwese bahita bakupira hamwe umushinga bagahagarika nushira ngo ujye mubona ko uko igihugu runaka bagikopira inkunga kandi abazihabwaga ni barabaturage bakaba babigendeyemo ari akantu gato gusa nibi rero nuko abazungu bo nta mikino bagira abazungu na ibaze kuba Iran urebe abapioniye bariyo uko bangana urebe muri Nigeria uko bangana ariko bose bagahita bakupira batitaye kuvuga ngo reka dukurikirane nyirizina uwabiko iyo babonye biri ku bwinshi iyo babonye iryo kosa riri ku bwinshi mwese barakupa rero badimini turabinginze umuntu uzongera gukerutsa ikintu cyo kugurisha pie mu mafaranga atari mu buryo bwemewe bwo guhererekanya pie mu kiguzi runaka se matera se imodoka se igare se mu gihe bitari muri ubwo buryo umuntu uzongera ya mikino bakina ngo ku mbuga please mujye muhita mubakuraho diregite kuko bashobora kudukwegera twese bakadukupira wowe wazategereza imyaka 50 abenshi ba mining ipayi bafite 70 50 ubwo 50 murumva izo paya zazirya ufite imyaka 50 ijana suzayigezaho ufite imyaka 30 wizeye kuzageza ku myaka 80 rero abantu bashobora gukwegera abandi bagafungirwa amakonti yabo please ndabinginze ba pioneers ba validators ku mbuga ngo nkoranyambaga muri umuntu uzongera gukerutsa ijambo guhingutsa ijambo ryo kuvuga ngo ari kugurisha pie ngo bamuhamaye 100,000 bamuhe 10,000 bamuhangahe mbabwiza ukuri muzamwamaganire kure kandi muhita mwirukana ku rubuga kuko ashobora kudukwegera twese akaunti zacu zigafungwa imyaka 50 nk'iyo bafungiye abanyayirani n'abanyanigeria ndabinginze rero ya ikindi nagarukaho gito nuko base mining rate nayo nyine yahindutse uyu munsi kurebye rindi byo nabwiye mu kiganiro gishize cyashize yuko bitewe n'amasaha kuba turimo cyase amasaha ya GMT yisi uko ateye itariki yabo muri Amerika niba bavuze ngo kuyambira hazahinduka ibi twebwe mwabonye ko bifata ku itariki ebyiri bikaba aribwo icyo bavuze tukibona kandi muzi ko buri kwezi uko itariki itangiye buri kwezi mining rate irahinduka ushobora gusanga iwawe yiyongereye cyangwa se yagabanutse bitewe n'ibyo wakoze none harimo nk'abantu bashya hano reka tumenye tubibutse ngo iyi mining rate ishingira kuki kugira ngo ibe yabasha kwiyongera cyangwa kugabanuka ishingira kuri lockup wakoze lockup ngo nababwiye ko uko ukora lockup nini niko ugira mining rate nini niko umayininga kuri rate iri hejuru
Aha. Rero ya ikintu ushobora kugishwa gutuma umayininga kuri eti nini cyambere no gukora rockup. Rockup nziza ihagije mu gihe runa uko umayininga yaguye ngo gukora rockup nini niko winjiza cyane niko umayiningira ku gipimo gishimishije. Ikindi bavuze nicyo bita node operations. Node operations mu bundi buryo mu bundi buryo kuzindi coin twayikoreshaga tumayininga mu gihe wamayiningishaga telefone wamayininga gukoresha telefoni mu bundi buryo ukamayininga ukoresha machine kandi byose bihurira kuri account yawe. Yes, uburyo bwo kumayininga ukoresheje machine byose bigahurira n'umundi zikaba zihuje na account yawe ukoreshaga kuri telefone. Iyo mine yo mining nuze node bakoreshaga nubwo abandi nigeze kumva bayisobanura bavuga ko ari uburyo kingo bwo gukonfirminga operation runaka ya transaction runaka zakozwe ariko ubwo buryo bwa mbere mbabwiye nibwo nzira nabukoresheje cyane uretse ko iyo mu gukoresha node umayininga bisaba machine ifite high capacity machine ifite capacity nini cyane ko izingizi noya ntabwo bijya bikunda. Ya rero ikibundi buryo bwa gatatu ushobora none kuzamuramo nuze yawe mining rate icyo bita security circle cyangwa ugiyemo uhitura abantu bose ba mining pay ukagenda ubongera mu cyo twakita security circle umbe ugakora igisa n'itsinda cyangwa se group ukugenda ushyiraho umuntu bigenda bizamuka bikagera ijana ku ijana bigeze ijana ku ijana rero ubwo igipimo cyuje neza nabyo byongera mining rate uko abantu nundi ba mining nawe ugenda ubyungukiramo. Ubundi buryo ni uburyo bw'aba referrals gutumira abantu iyo utumiye umuntu hari kije cyiyongera kuri mining rate yawe kandi gutumira biracyakomeje mukomeze mutumira abantu bose mubarangira aho ubukungu buri twivomere kabisa kuko ni ubuntu twahawe n'Imana. Ya rero uko utumira umuntu mining rate yawe iriyongera. Ubundi buryo bavuze nubwo bita application usage urabona tutarakora rockup uburyo bwo gukora rockup butaraza uburyo bwa node operations butaraza uburyo bwa security circle butaraza uburyo utarashyiraho n'umurefero numwe ngira ngo ziko application yacu ibiri gukora tuba dufite mining rate nubwo iba iri hasi uzari nke winjije umuntu muri byose bavuze nta na kimwe urakora yende kuvuga ngo rockup tarayikora node ntayo security zako nayo referrals ntayo ari wa muntu gusuri kumayininga wenyine wabonye ko abari kumayininga hariho rate runaka ari kugendera. Yes, ni ibintu byo bigendanye n'icyo twitano n'icyo bise application usage. Ya rero amakuru yihutirwaga nayo ngayo nifuza ko nabaganirizaho kuri Pi Network mwibuke gukora share like subscribe byose na like kuri TV yacu kuri TV twige isi TV. Ya iyo mukozeho rero iyo mukozeho mugakora kuri kara kajambo k'umutuku kandi karimo ijambo subscribe mugakora no kunzogera ebana icyo gihe tuba turi kumwe ijana ku ijana kandi mwamudushyigikiye cyane. Ya nayo makuru nari mbonye yihutirwaga nifuza guhita nyabasangiza ariko rwose nakongera kuvuga ngo bavandimwe ku mbuga nkoranyambaga umuntu muzongera kubona avuga ko ari kugurisha pay mu mafaranga cyase n'icyo kiganira kagihingutsa muzamwamaganire kure kuko yatuma konti zacu twese abapioniyanizi muhuriye muri icyo gihugu zijya mu kaga nkuko bimeze ku banyayirani n'abanyanigeria. Reka dutegereze ndagiye Imana yabakore ibitangaza riri yarekarama barimo zirambabazi bari gusaba basobanura Nicolas suko ikibazo kimeze yenda hari ubwo yababarira ntawe ubizi gusa nge nzi ko iyo umuzungu yafashe umwanzuro aba yawufashe ntapfa kwisubiraho ariko hari Imana yakora ibitangaza akisubiraho akabababarira. Rero mugire amahoro turi kumwe mwari kumwe na televiziyo yanyu ya Kadasohoka Twigisi TV.